Hasta kuro dese nago mwari muzingo yakoze ngo divorce n'urugo rumwe. Abagore barenga aba. Urashaka kumva amazina yabo? Claude yaragiye yinjira urugo rwe. Frantine afite abana 8. Frantine yaraje arampamagara, urumva, njye kumusengera. Ajya mu cyumba cyo tesohorera imyenda ya Claude n'inkweto. Yanze kumvira mu rugo. Irirwa yifotoreza ku gitanda cyanjye yereka abagore ngo hano niwe. Ngo wavuga ngo ni nta CFPR, Claude yicara imbere yanjye. Leka turekere. Oya. Umva hano nshaka. Akita ba Yesu Jenerali Mubaraka kandi nacunga agasanga rivugana na papa bitanga. Uyu rero hashize imyaka 2 mukoresheje ikiganiro amwita Pastor Claude. Mhm. Nyenzima. Yego. Ndetse icyo kiganiro arantegeka ngo uyu Pastor Claude byaje kurangira tugiye mu rukundo. Twavunikaga ukinye. Ariko ndabona uje uri umunyamakuru ukarishe kuri Big Town. Ndabona usenye ibibazo bishakaye. Arotera w'umukara. Claude makuru mfite nuko ari hano inyuma kandi noneho bambwiye ngo yaje no gutuza arimo no kwinywera akabiyeri gakonje. Akabiyeri gakonje. Hano ni mu mashambre, mu maroji, mu kabari, muri hoteli. Aha rero niho hagaragariyemo uyu mumama wo muri Australia. Aricyo kintu cyateranyije MC Liliose na DC Crema. Aha niho Pastor Claude yabonye bimuyobeye aca ruhinga nyuma MC Liliose wateshejwe agaciro ahita avugana n'uyu mu diaspora bumvikana ko agiye kumuha nyuma y'urukundo rukomeye uyu mumama wo muri Australia. Yakundaga uyu bagiye guhita baryirukanaho nde baryirukanaho Pastor Claude bite bigaragara yihangane umunya Australia kisha baramusohoye bamose simbazi aba barugaje aba ehe nzabarekura nge niteguye imyaka igera mu 10 nitegurira uru ruganda ndetse breaking news aho yagaragayemo mu masama cyashize. Yes, reka nongere mbayikaze mwebwe mudukurikirana umunsi kundi kuri Oasis TV 1 nk'ibisanzwe imbere ya kamera mba ndi kumwe n'umukada ni mucampuzi tugiye kugaruka ture kuri miriro n'ubundi umukada wari iteretse hari igihe nyine ngo twinjira ngo dukegeta igihe twinjira ture kuri miriro kera nkiri kumwe n'inasi yaga mu bwati nge nyene ko uyu munsi ture kuri akantu k'akaguru nede mu bantu antibaristic imizayo no tusirenge nyine ntago ari biba abantu nibakabyumve mu buryo bu umeze to mucambuzi ni fresh cyane ni fresh nanjye niteretse umeze fresh kabisa umukada wari iteretse abanyarwanda baragukompirime umukada wari iteretse nge ntago niteretse ni boss waneretse angana n'abanyarwanda bankunda umukada dutangira mbere yuko turekura imiriro isuhuriza abantu bawe n'ubundi nk'ibisanzwe nge nkomeje gahunda yo gusuhuza abanyamakuru bagenzi banje basuhuza batashye yarutse gusuhuza ikiganiro narekuye ejo suje DC tuhuza nde jihadi umushu nafata ku mavuta ingagi muri mu murwa yego uyu munsi ndasuhuza Sabe kuko nsuhuza abantu bajyanye bafite ahantu bahuriye n'inkuru ubwo navugaga kurabizi ko bari muri team The Ben. Timu muyoboke timu tayigabye timu aho ngabo ukuyemo fata nafata nsobanura uburyo nta nkuru nziza yavuga kuri The Ben. Yego uyu munsi ndahera kuri Sabe kuko ngarutse kure kuri miriro ku bantu be by'umwe ariko Pastor Mutesi njuzi ko nahubagurika ndeka ibintu bikaza ariko igihe nanjye mbonye amakuru y'ukuri nkaza nkitereka. Yego reka nanjye nsuhuza abantu badukurikira bari Kentucky. Suze Kevin aradukurikira cyane mu cyambuzo amaze kumenyana n'aba diaspora dusanzwe tuziranye dusanzwe tuziranye hanyuma dusuze n'abantu badukurikira bari Canada hari abajya bakwandikira nawe na feedback ngira ngo zimwe na zimwe wamaze kuzibona cyane hanyuma turi kumwe na timu nini n'ubundi hano abantu barimo barabona mwese sha MC wa batone ibaba naryo turi kuribona hariya igikiri makase sha ariko ibaba ngo rikoreke ibaba ni umufotografe ni izina ntabwo ari company yenda ibaba rya studio nyine ni ibaba studio ntabwo ari ibaba makiyaje ariko yego aguruka birumvikana ko abaguruka yego reka twinjirire n'imiriro niko navuga tujye kugaruka kuri operation Mutesi Pastor Mutesi Dekarek? Hmm? Dekarek? Kujya kubabwa
Kumuntu utangiye kubaba ngenda sobanura Mutesi na Niyonzima Claude cyangwa uzwi nka Pastor Claude tukamusurinya utubongo tubiri eh turaza gukora urugendo ruturuka I Kigali rwekeza mu ntara y'Amajyepfo igitarama muri hotel nk'umukada rero uba wacukumbuye utuntu twinshi dutandukanye twagiye twumva ibintu bijye bitandukanye nyuma yuko Pastor Mutesi agize ibyago agapfusha umugabo cyangwa se navuga ko ari boyfriend buriya kuko bari batarabana yari fiance girango niko twavuga nyuma y'icyo gihe abantu baraza bavuga amagambo atandukanye abandi baraza baramuharabika tuza kubona ni foto y'umugabo bivugo ko ngo yari umugabo we bagatandukana yakoze ubukwe nawe iyo foto ngira ngo arayibonye nawe cyane cyane hanyuma hazi ibindi uwitwa Pastor Claude nawe akajya arekura arekwa buri munsi imiriro bigeza aho uwitwa Pastor Mutesi aravuga ati ibi ntabyo ashyira kuri hanze noneho araza aravuga ati burya ibintu byose mubona itoteza Claude ahora ntoteza burya naramwimye sobanura se sha wampura yego bivuga ko mwimye iki gyutambuka neza gito oya ngo yanze kasiga hagatoki nicyo kintu kihari urumva bibera muri sire yamwangiye ko bakora imibonano baryamana imibonano muza bitsina nuko ngo witwa Pastor Claude ngo yagiye mutereta igihe kinini ariko pita n'amakuru y'undi muntu yaterese ndasobanura yego none amuterese Mutesi akagenda mukatira urumva nta gwenda sanza atari type yiwe birangiye rero niyo nzima Claude atangira kujya agenda muharabika yego turimo tuvuga nubundi ku bigendanye n'amakimbirane ari hagati y'uwitwa Pastor Mutesi ndetse na niyo nzima Claude uzwi nka Pastor Claude bivugwa yuko cyangwa se amajwi yamaze kugera hanze arimo amajwi avuga yuko uwitwa Pastor Claude yaba yaraterese Pastor Mutesi ndetse akamwemerera no kumuha ikanzu y'ibihumbi 150 mbere yuko amaze kubangana yego mbere yuko babangana ngo bundi bamanukana igitarama muri hoteli nyuma yo kubyanga rero nibwo nyine uwitwa Claude yagize gute yahise agira akaza asebya noneho Pastor Mutesi Pastor Mutesi bigaruka aravuga ati icyo kintu ahanini nicyo kintu dupfa ati nagiye mukandira kenshi mukandira ariko ngeze aho none ndavuga nti nange ndi umunyarwanda nk'abandi mfite uburenganzira n'umutasi cyangwa se nk'umukada kadiriya umukada utohoza ndabizi ko Pastor Claude mufitanye ukuntu muziranye cyane uramuzi bihagije idonido twinjizemo washyushye ariko uhinda umuriro yego yego urakoze mucambuzi iyi nkuru nayo ntago yoroshye natangiye nsuza Sabe urabizi Sabe ni umusiniya urabizi Sabe ni umuntu wa Pastor Mutesi cyane y'abantu batatse umuntu nyine hari ukuntu abantu bagenda bafatikanya ejo nibamvuga nabo uzaza umfashe uvuguruze uzana abantu bamvuge neza subizi se ko ariko game imeze undi muntu rero nsuza yego ndasoza mu mwanya we cita ngo operasiyo yarayakiriye mugera cita maje cita maje bibyara ngo mweru na muhima muri jenzi komedi baba batangaje ni ibibazo twinjiye rero yego njyewe navuze unakoze operasiyo kuri Pastor Mutesi ntiyakoye inze vayiro hano washyushye ariko ntabwo nyizi yenda amaze gushyuha ntabwo nakoze operasiyo ndetse nkaza nkitsa kuri padi rekura ibyo barabikurikiye rwose ni komeza ndetse biza kurangira nyine Mutesi ubwibye byararangiye yumva makuru rero ndetse akantera kuvuga ngo ngiye mpaguruke noneho uyu Pastor Claude nawe musuri nyo turongo tubiri uzi ko nge nzana na breaking news tubiri dutukura se oya dutukura se ni bimwe yago bamukoze bacisha mu turongo mu ifoto yazanye ya GoTV show oya tuba turekura imiriro wa mujyo wacu rekura Pastor Claude ubu niwe ngarutseho ni cyo kintu rero cyatumye
ngaruka kuri iyo operasiyo ntabara ayo magambo uvuze ese hari ahantu ari abivuga mu ijwi rye Pastor Mutesi avuga ngo yashatse kunereta yego ashakungurira ngo ikanzu ngo uvuye mu Butaliyani ngo n'inkweto ngo ni ngo bagiye ikanzu ¥150 amajora hari isubwo ni ngombwa ko yakina oya singombwa Pastor Mutesi ubwabyo odigaragaramo ko yabwiraga kamarade yego ni ngoma mashyi muri mu gushyingura Rusagara mu kiriyo reka mvuga ikiriyo cyabereye mu Rwanda ubwabyo uyu kamarade yari bodyguard wa Pastor Mutesi amajwi yayohereje kamarade none twikomereze ni yego harambye mu majwi humvikanamo n'undi ko Pastor Mutesi bari kubwira kamarade ari kamarade ni ikice ibintu ni yatangiye ngo inkuru ze yatangiza verse biblique biblique Verset biblique uri kubyumva igifaransa atangiza ijambo ry'Imana dukote tumwe muri Bibiliya umurongo wo muri Bibiliya ni umuntu nyine ufite tushe mu byiyobokamana ho gatoya ndetse ni umuntu wa Pastor Mutesi cyane icyo gihe bamwe mu bagore bari bakikije Pastor Mutesi warimo n'umugabo witwa ngo kamarade ngo yigize bodyguard mugende mu checking ikiganiro Pastor Claude abisobanura sinzi nimba uri kubyumva kamarade ruka muri show ibugandi byabaye twa niwe rero yahaye yo breaking ndetse buri yanugira ngo nibe babyababaje ndesabe ejo bundi tsobanura ikiganiro Jaras yakoranye na kamarade bari kujya bakomoza kamudix twari kumwe buri ya rero byabyamubaje tururuhinje inko bamashyivuye gucuruza amatelefone ejo bundi yahaye breaking gute ariko wibuke ko sabari umurayi cyundi nawe yirukanga mu macace kwa ba minyoni ko mama shagira ngo arebe ko bamukandira twikomereze yego umvano rero umukada yumvi amajwi ndetse bigatuma ninjira muri mu miriro yange na breaking urekura uhinda umuriro biriya ngo yaranyatse biriya ndabizi nge munanyihangane nge mvugisha ukuri so gushinja so kuvugira ku muntu uri muri gereza ariko yongwe twarabanye Marabanye twarabanye muri iyi game iyo umuntu mukoresha interview zirengesha tumumuzi ariko yongwe mu nyemerere yaba bayoboke be yaba fami si ukumuvugiraho ariko se ntabwo abakobwa barebaga igitsina gore yakirebaga neza mu mibare myinshi y'abantu yagiye atuburira yagiye kina na diru nabo hayiganjemo 80% igitsina gore se ntabwo wakireba neza yakoze wamfuraho Wo yongwe rero muri banga nyine ubwira hantu yongwe umuhuri ujye kumuhuriza na Pastor Claude turabizi ko ragatiga kubiranyije Pastor Claude se nago mwayimuzi ngo yakoze ngo divorce n'urugo rumwe abagore barenga aba urashaka kumva amazina yabo tugire kumva hantu nge hatumye ninjira mu miriro yange uyu munsi Pastor Mutesi nakoze ikiganiro kuri we abanyarwanda baracyakiriye uyu munsi nde kuri Pastor Claude. Ngo yifotoreza ku gitanda cyangwa yereka abagore. Ari yemera ngo bakeneye secretary ku gisimenti ndagenda mpageze. Ari abana n'umugore ubwo aha Pastor Claude yari yahamagaye Pastor Mutesi ngo aze amubere secretary aho yakodeshaga ku gisimenti. Gisimenti yego. Ubu nta n'urusengero agira ari pasteri nta rusengero ariko ngo hari office. Agira ate yakiriragamo abantu. Ibi nibyo byabaye kuri ba rugagi Apostle Mutabazi yarabikoze ashima aho biranga cyandika ibitabo agiye hostingwa na Cleophas Barore kuri RBA atararekura ngo nyaboneka arya yasirenge ngo yavuga gukira ya trend yakoze avuga ngo nyaboneka ngo mumfashe ngo hari abantu bashanyine ngo kujya bo hanze n'ibiki avuga ngo bazamukandi uyu yagerageje nawe gushinga ofisi biranga uyu rero nawe yari yamaze gushinga ofisi kugira ngo bajye bakira abantu babasengere babakuremo amafaranga si bisanzwe situro twakomeje abana n'undi w'igikaro bigasanze banabyaranye bari baranasezeranye bakoze urutonde rw'abagore ari yemera ngo kimwe secretary ku gisimenti ndagenda mpageze ari abana n'umugore ubwo yari atandukanye n'uko Petero Nera abana n'undi w'igikaro bigasanze banabyaranye bari baranasezeranye bakoze divorce abona kurongora umwe wo mu ruhengero avuga ngo wamwibye wo mu ruhengero batandukanye abona kurongora hehe uyu nguyu bari kumwe ikindi kintu gikomeye kuruta nziza muri bari abantu twakoranye ibiganiro yerekana hari umupasiteri witwa Valentine
Valentine atuye Kabeza. Claude yaragiye yinjira urugo rwe. Valentine afite abana umunani. Valentine yaraje arampamagara, urumva, njya kumusengera, ajya mu cyumba cye tensohorera imyenda ya Claude n'inkweto, yanze kumvira mu rugo, irirwa yifotoreza ku gitanda cyanjye yereka abagore ngo hano niwe. Urumva, Valentine ndamusengera nk'umugore mugenzi wanjye, nzi icyo gikomere, kuko Claude yari yafashe irembo kwa Virginie, yavuye kwifotoranya na Virginie, ariko kuko ari fiance wa Virginie, ibyo afite n'ahandi hantu ubona ariko kwa hano Mwebwe Claude aza akabakira mu mitingi ntabereka imva n'imvano y'ikibazo cye na Mutesi. Urumva ngibyo ibintu nzira kuri Claude, ubundi buriya ngo ni ntamuha miliyoni ntazaceceka. Iyo mubona ko ibiganiro avuga ngo Mutesi azaza ashake na musaza wanjye arambwiye ngo nzajye kumushaka na papa wa Darirene nawe ari kumubwira ngo aranshaka, njyewe ndamuha amafaranga y'iki, icyo ngura nawe ni iki, ko ndi umunyarwanda ukwiriye kurengerwa. Kuki Claude yumva kugira ngo areke gusebya umuntu arwo akeneye amafaranga, kuko njyewe nawe twagera nayo nkamurega yara aka singe ngenyine, ibazabikora n'abandi banyarwanda, ibazabikora n'abandi bantu. Kamaranye ndatuje, ndi umupasteri, ndi umukozi w'Imana, ariko hirya ya Mutesi hari umuntu Claude azakorera iki kintu, bicane amaraso ave mu muhanda kandi mubireba. Mujye mugerageza Claude naza n'inkuru nka ziri muzitoze neza, mujye ku muntu ari kuvuga umubaze icyo yabapana we, uwo ni we Claude na Mutesi. Umugabo wese ugusabye ukamwima habamuritije, ni byo bintu by'ibinyanga yakoraga. Nkagenda ngasengera uwo mugore w'Imana yamwihereye n'umugabo, arirambwira ati wansengeye Imana ikankurura uyu mugabo waje mu rugo. Urumva, ni byo onewe Claude nyuma yaho yafashe agatoki ku kandi, reba umuntu wo kujya kwandikira umugabo w'umuntu akambikira ngo ndi kurya imikeke n'umugabo, agacaho umugabo, agasigaza akaboko k'umugabo. Claude ibyo yari ari kubikora iki, niba koko ndi mushikiwe, ibyo yabikoreraga iki? Akamuha ifoto y'umukobwa uvinda imwe na wa mugore we n'umugore ngo wari inshuti ye wigasanze, wajyaga akora ibiganiro afite akarongo mu mutwe, uwo mukobwa na kamana wo ku rugendo Tivaramusa. O kamana muramwumvise baburetse ahantu hakomeye si turahagera. Uyu kamana muramwumvise, uyu kamana mugenda koze operation ya Sabe, mvuga uburyo atagihuza na Mutesi, baratandukanye, bagarukanye vuba, bacudikanye vuba, bigeze gutandukana. Uyu kamana niwe wahise umutama ifungo ku Rugendo TV, atangira gukorana ama episode nande na Mutesi. Ejo ndi nkora operation ya Mutesi hakurya, yego Canada. Ejo ndi nkora operation ya Mutesi, ngavuga ati Mutesi nawe nubwo agira amagambo meza ariko hari n'ijya yiyenura asezera abanyarwanda, avuga ngo nazabakumbura imyaka itanu kumba agiye Kenyagura na Rusagara, nagira ngo aha hantu ni inshuti yanjye. Sinakubwiye operation yigeze kuma baburetse harya ngo wavuga ngo uri nta CFPR Claude yicara imbere yanjye. Reka turekere, oya, reka twumve, umva hano nshaka. Akita ba Yesu General Mubaraka kandi nacunga agasanga ari kuvugana na papa bitangaza. Abadukurikiranye bihangane, iri jwi ribaye rinini ariko ahantu nari nateguye ndihera mwahumvise ku bagore uruhuri kugera kuri makire ejo bundi simbyinjiramo, ariko ahantu bitavuga ibintu byinshi, ahantu bita munsi y'umukanda ari cyubahiro cyawo kiragoye. Ninjiye mu byeneye makire navuga ibintu byinshi, mvuze yongwe se ko nawe hari abo yarebaga neza n'ibisanzwe, nabisubiramo nkatanga ingero. Yongwe nageze aho ngera muri biro ye nkajya nkorana ibiganiro muri biro ye, ni ibintu mfite ndabizi. Amatapi y'utwasa mutwe yasigagaho dutoki hose. Oya, nawe ureka aya magambo rero akoresheho avuga ngo yigiraga intasi, ngo yigiraga ngo atatira ngo FPR, ngo yarangiza ngo akicara ngo akita abafone ngo ya papa bitangaza ngo akajya avuga ngo arongwa Mubaraka. Umukademi umva ayo magambo ngirane
ni nko gushima inare ngo ive mu buryamo. None se nakwihangana nakumva ibintu nk'ibi ku bantu nzi nange ngiye kurekura imiriro sibo babiteye se shyuha sinzi nimba ari kuri kunyumva ndakumva. Pastor Claude ni ugize ute watangiye guterana amagambo n'umugore yashatse kumurongora ari pasteri yashatse kumuha akazi yabonye Rusagara amutsindiye atangira kohereza amafoto ya cropping amusebya yerekana ngo yasokanye ngo nabandi bakaba yose gushaka gusiga gatuki ugafata umuntu ukamukura ikigaru ushaka kumujyana igitaramo uranyemerera ninjiremo injira nako ni bombo washyushye nge namaze gushyuha ahubwo ndahera he ndabigenda mu gute ndagira ngo tugende gahoro hari kintu kuri Pastor Claude ho gato nk'amasegonda. Pastor Claude muzihiki mbwira ngo uyu Pastor Claude azwiho kuba yaragiye kuba ari umuntu nyine ukunda guhora avuga cyane yagiye agaragaraho guhubuka cyane yigeze guhanura ibigendanye n'ifungwa rya Bamporiki aravuga ati Bamporiki agiye gutaha twita tubona agiye imbuto yego icyo ngicyo urakibuke cyateje skandale ya danje yego arongera araza aratukana witwa Scovia aramukebura amukewe none aza ameze nk'uri ya mavubi yego abantu bagenda bamwiyama ni umuntu ukunda nyine kuvuga inkuru nyinshi ariko harimo n'ibintu by'ibihuha n'ibinyoma kugira ngo gusagenda twika abashaka Bamporiki wabiciyeho kuri headlines z'ibitangazamakuru ngo ahita ajya gucuruza iki amaroji ibyo binono urabyibuka yego mperese ijambo nimanukire mu myaka ibiri ishize uyu Pastor Claude kujya mvumvisha ukuntu nziranye nawe kujya murekure Donido anyihanganire nawe yamaze kwinjira ku bintu bikomeye nimba mbona abantu bose bazengurutse bavuga ngo Pastor Mutesi yajyanye jihad muri ribu kandi iyo ribu yaba mujyanyemo umuntu wamufidingaga amakuru bamwita Pastor Claude ubwino namaze kubwakira yose imiceri jihad yarekuraga y'ibihumbi 80 ninde wamuhaga amakuru uwitwa Jihad ariko yavuze ko nta kibazo bifiteho yamenyekana muri ribwira telegari bya biba bikomeye hari n'icyaba kubwira ati sabe imbabazi ivuguruza siba ikiganiro turagukebuye dorurezwe kenshi papa bitangaza namenyanye na Pastor Claude mu myaka ibiri ishize ntangira kuvugana nawe kuko yari amaze igihe kuri social media amureba yego namenyanye nawe afite kese y'uwitwa papa bitangaza uyu bavuze papa bitangaza yirirwa mwihisha ngo Pastor Claude arashaka kumufungisha ndetse papa bitangaza agera haratoroka atorokera i Musanze ndi gukotinga papa bitangaza twaganiriye mbona nkubona gutya icyo bita eye contact turara rume mbona nkubona rume surahaze yego abinyibwirira icyo gihe nge twanamenyanye bagikimbiranye ku buryo Pastor Claude icyo gihe yahadusanze papa bitangaza ariruka banyihanganire nzamuke Donido yose niho anavuze ngo baba batudikanye n'umuntu nyuma waje kumukandira akanyenyeri bimwe Pastor Mutesi yavugaga icyo amushakaho ngo ni uko amutanga miliyoni ngo akeza izina rye warakurikiye umwandiko wajya mukandira kenshi ibyo sindi mu bitinde ngemba ngira ngo ninjire muri breaking yanjye mbanzanye mbabwire icyo bakeneye kumva yego uyu rero hashize imyaka ibiri mukoresheje ikiganiro bamwita Pastor Claude niyo nzima yego ndetse icyo kiganiro arantegeka ngo shyiraho title imeze gutya yarakuye influencer oya niko biba bigomba kugenda nanjye ari njye nanjye ari njye subwurumva atari ko nabigenza nimba nje gutanga ikiganiro renda ku Isimbi TV ndamubwira atandika ko byangendekeye gutya na gutya bigende kugira ngo washye ibisanzwe ni respect hari n'igihe rero umuntu abatazi ngo ni ibiki bijya mbere twe tugakora ibyacu abanyamakuru aha rero we yaransabye rekurido nido sinzi nimba uri kunyu ndakumva arambwira ngo title twayishyizeho ngo nono yisome kuko nta dashboard ntabwo mfite sena ntuza YouTube studio ya title title gusa kuko sinyihinduye none ibyo Pastor Mutesi avuze birakomeye birakora kuri benshi mu rukundo Asia na Pastor muri Amerika yego ibi ni wambwiye ngo nimbyandike
Asia ni wa Pastor Toshe. Oh yeah, ni Asia wundi wa filimu aha yashakaga ngo. Asia wundi akoraga wagiye muri America nawe. Eh ngo ngo nyine yarambiraga ngo ni muri bya bihe yashakaga basheri azenguruka avuga ngo yakeneye urundi rugo by'umwariko ni naho Pastor Mutesi yakomoje avuga ko yirukangaga mu bafiemeri cyangwa abantu badivorce akagenda gashamira n'ahantu akajya kwinjira politike ziratandukanye politike ziratandukanye ubu ndamutse mfasha abantu nkajya gufashisha mituelle de santé ndibona akora politike yo gufasha ni nziza ariko ari na politike itari nziza niyo mutabazi yatangaje sinayikora ariko ngiye politike aho umukadara amubajije ngo iki yes Pastor Claude hari igihe ajya atekereza ko hari umunsi umwe ashaka umukadama z'imyaka ibiri abajije Pastor Claude ngo uhari igihe wibona wakorera nka leta wagira gute nari mbizi wafungisha abantu yongwe ntibavuze ngo niwe wamufungishije urumva bya bibazo mbabwira kerebuka bazi ibibazo biremereye umuntu nashaka bege cyadagadwe ese bivuze iki hari igihe wazisanga muri iyi myanya kuko yayipangagamo aba batangiye kubivuga ahantu muri 2024 kuko waramubajije icyo kintu reka wumve rero isubizo baryitutwe tugitutore idini ni gatolika na abasilamu na anglikani twebwe rero ntabwo turi abanyedini turi born again yego hari igihe Pastor Claude yatekereza ko ashobora kwisanga muri politike politike ziratandukanye politike ziratandukanye ubu ndamutse mfasha abantu nkajya gufashisha mituelle de santé ndibona akora politike yo gufasha ni nziza ariko ari na politike itari nziza niyo mutabazi yatangaje sinayikora ariko ngiye politike yo kubwira abantu ngo nibafashe bagenzi babo imihanda politike yo gusanga abantu mu barwayi mu bitaro gufasha abari mu bitaro politike yo gusura abari mu nzu z'imbohe iyo ni politike nziza rwose nibamo ibyo ndibamo ariko ibindi byahangana n'igihugu n'ubuyobozi n'amatereka kibazo cyane kuvuguruza itegeko kuvuguruza umuyobozi wabyumvise ibyo bintu wamfura we yego ashaka kugira ngo yitse kuri iki ikiganiro cyari gishingiye kuri Pastor Mutesi bimwe yavugaga ngo biyirirwa muvugaho amumenasa sinzi nimba n'ubundi wakurikiye amuvuga amumenasa uyu Pastor Claude byaje kurangira tugiye mu rukundo ubona we yageze atangira kuba umufana wanjye ndagira ngo meraho ngaho nyumagiye mu rukundo Pastor Claude kugera kuri interview ikomeye twakoreye ku rurembo ngo umujyi wa Kigali rwa ADEPR ku rupfu rwa Pastor Theogene ibintu bikomeye nyemerera tugende gahoro nkoresha iminota iyo ari yo yose kuri iyo pesa yego umva turavahe turajyahe turashaka iki turifuza kugera kuki ibyo rero nibyo numva tuba tugomba kubamo uyu munsi wa none n'aba big towners badukurikirana rwose bamenye ngo Pastor Claude na Potre Yongwe Joseph nta kibazo gihari turi abakozi b'Imana turi abana b'Imana iki ni ikibazo nawe mubajije cyari kimubanya kasa mutwe mubwira ngo amakuru mfite ni uko Aposo Yongwe yamaze gushinga televiziyo ndetse ashaka kuzaguha akazi kugira ngo gucecekeshe kuko wirirwa umumenasa ntuzi ukuntu bari bahanganye ariko nsubiza gutya kugeraho dutegekwa kugera mu bwami bw'Imana kandi ikindi ari umukozi w'Imana witwa Habakuki yavuze ngo nzahagarara ku munara wanjye ntegereze ndindire numva icyo Imana imbwira kubw'icyo namuganyiye nzahagarara ku munara ndindire ntegereze numve azasubiza kubw'icyo namuganyiye rero mbwira abantu bahagarare ku munara wo gutegereza kandi ijambo ry'Imana yavuga ngo ivomera amazi azamara igihe uzabugarishwe banaso rero ijambo rikoje kutubwira mu byacu ngo dore ndakugira inama ungureho umuti watunganyijwe mu Rwanda kugira ngo ubashe guhumuka ungureho izahabu uri kumwumva ukuntu yacuncumuka ahenda umuriro aha rero umva hano yango filimi imana dushakamo utuko twambye imana itadushakamo ndumva ari ibyo ngibyo nabasha kugusubiza ariko ndabona uje uri umunyamakuru ukarishe kuri Big Town ndabona usenye ibibazo bishakaye baroteraho umukazi batarabimenye bagiye tubona abakozi b'Imana ubwo se noneho sinakinjira mu miriro ye yahise atangira kuba umufana wanjye atangira kujya ampamagara ahantu hariho hose dukorana ako niko kantu bavuze ngo mwese mwinjira mu rukundo
ubwo ro yihangane n'abana b'abantu bamaze kumurekuraho ntabwo azisi yasigara inyuma kandi uyu muzi uyu se n'umutagatifu n'umukada rero sinyaze umukada cuncumuka uyu umuriro urekura bari kukumva abanyarwanda se abanyarwanda bari yemwe muranyo uncyushya muranyo rekura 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 yego ndagira ngo rero mbabwire zimwe muri plank ebyiri zabaye zikomeye nge mpera hasi nzamuka imatature wowe ebyiri zari zikomeye Pastor Claude yagize mu ruhare icyambere bimwe mu bintu ashinjwa byo gucudikana n'uwitwa Sarongo abantu bavuga ngo ikibi ngo gicudikanye ngo biri abavuga ngo abapfumu n'iki ngo kuraguza ngo imyuka mibi Pastor Claude nawe bavuga ngo ni gute pasteri acudikana na n'umuntu bita Sarongo urabizi Sarongo ngaheruka kuvuga yuko kasuku ngo kateguka ngo nakigenda hose ku isi reka tuzamukeze muri Amerika iyi ni interview Sarongo yabwiranye bamena uribuka umupasteri waje amenagura ibintu bya Sarongo ngo kwajyajya bati yayikoresheje yego umwaka urashize n'umwaka ubibona ndetse Pastor Claude ari mu bantu bari aba mastermind hariya bavuga ukuntu ibintu biri bugende na script nari umukozi wa ki Big Town iyi nkuru murayibuka yuyu mugabo sinzi nimba uyu mupasteri yararikoroje asoka kwa Sarongo adandabirana ntabwo iyi nkuru muyibuka aha bari bacudikanye nande na Sarongo indi nkuru nagize mu ruhare nanjye nkayidesigninga n'umukada witeretse kuko angana nanjye nari natangiye kuba mastermind bakti yari yatangiye kubona ikintu nshoboye yari yatangiye kunyizera sinzi nimba uri kunyumva iyi yari igitumo title yanditseho ngo pasteri tumuguye igitumo tumusanze ari kunywa inzoga byarangiye abonye umugore urumva yahoraga abwira abantu ba bakti urumva bakti irongoreye aba diaspora nyaboneka nshaka umu diaspora nibyo yirirwaga avuga narabyumvagaho nari kumwe nabo noneho ahangaha dupanga plank kuko nanjye nayo nyifitemo akaboko ariko n'ubundi umuntu asanzwe agira ate yitamirira umva bakti uyu nguwo si Claude arimo gufata dapudapu ntabwo ajya barikinisha Claude noneho njye kumugwa gituma gituma one more time let's go ari hano hano ni mu mashambre mu maroji mu kabari muri hoteli sinzi ikintu arimo gukora come I show you ngo Pastor Claude tumuguye aha ari kunywa inzoga muri roji ngo mu maroji byarangiye zimwe na roji tuzinze Claude makuru mfite nuko ari hano inyuma kandi noneho bambwiye ngo yajya no gutuza arimo no kwinywera akabiyeri gakonje akabiyeri gakonje byarangiye mugende mu birebe kuri Big Town ni iki Drisi akayogasha yego byaje kurangira rero noneho nkawupfira inyama ya Pastor Claude ariko mana yanjye noneho ngo yigize iki dusanze Pastor Mutesa avuze ngo yigize iki ngo abantu bose ngo arako ba Pastor babitangaza ba papa bitangaza yigize ngo intasi ngo yefe ngo natamuha miliyoni ngo ahamagara abantu ngo akavuga ngo avugana na Mubara umve gusebya aya mazina iyi title y'iki kiganiro ngo bwa mbere Pastor yahuye na Skype ngo na Kamaro arumirwa bamukubise igipindi ngo aburi ijambo ibintu nk'ibi babare wikunkumure tugenda tunagira gute ahanga yari arimo abasengera bamaze kwitamo ahari kwa bakti n'ubundi avuga ibintu by'ibiswahili ibi rero byose mbivugiye iki mucambuzi yego ndagira ngo nanjye ninjire muri donido y'umuntu bita Pastor Claude Pastor Claude ni muntu ki Pastor Claude ni umuntu ukunda igitsina gore murabyumvise n'umuntu wagiye abana n'abagore benshi batandukanye by'umwihariko aba diaspora nzoperase y'umu diaspora yigeze kurya ibiceri ndetse atangira kuzajya icyo gihe yakodeshaga ngo vigo ngo ari yagenderamo yariteretse ibyo ni ibisanzwe n'abayongwe barakandirwa ntekereza ko nta muntu muri iyi game udakandirwa icyo kintu ntabwo twakinengera uhitwa Pastor Claude nimba umuntu wamurushije ubwenge cyangwa byagenze gute oya niwe n'umuntu yanagukunda akakublessinga ibyo ni ibisanzwe yego izo kata zose nagenze umva ariko ashaka iki
umugore w'umukire ndetse impamvu atarongoye mu diaspora nuko umugore we nawe wari ukuntu nanone ameze neza kandi birazwi ko ari n'umuganga hari agashya mvumbo yahose nta gashya icyo dushaka rero nk'umukada yego usanzwe no kurudukeregeshwa yego ikunkumure uyu munsi rero nje kuvuga kuri Pastor Claude iyo operation ya Pastor Claude ndagira ngo nange breakingiremo ikintu abantu benshi batari bazaha ku mihanda yarakibahishe ubwo nyine igihe cyacyo niki kuko yihaye abantu ntanyangerego uyu nawe ni inshuti yange rega kujya kuvuga inshuti za none zo kubona nyita se mbivuge kuri uwo wazise ni inshuti yange ariko yihangana uyu Pastor Claude nyuma y'ibyo byose yagiye akora akagera akijandika mu bijyanye n'ubunyamakuru ndetse yatangiye kugaragara noneho kuri channel ari stable ejo bundi na ndimba tahitazaniye abantu barumirwa ndimba tuzi ukuntu yavugishije abantu benshi subiza ajya ngo bagiye kwakira ngo bari kuncecekesha kuri hari hashize nk'amezi abiri rero uwitwa Pastor Claude afunguye YouTube channel yitwa ngo Ikaze TV so yize se ntiyahisha abantu bose niyirirwa yafunguye YouTube ngo bamusupportinge umukada nje kubabwira ngo byagenze bite ibi bintu bihagaze gute nawe nyine ni ukujyomba asangiza amakuru ariko ashaka no kutamushimisha ngo nyine ubucuti bwanjye nawe burabigenderamo ikunkumure tuguteze yombi umukobwa witwa MC Liliose uramuzi ndamuzi mubwira abanyarwanda n'icyo umuziho nzi ko ari umunyamakuru yego akaba n'umuyemusi yego icyo nicyo nzi ntabwo pranzi ko yigeze no no gusirikira cyane kuri Twitter yagarutse bagarutseho cyane sinzi umukobwa ngo barafitanye ikibazo ntabwo ni kukibuka neza ariko yasaga mu banyizi ngo barongoranye ngo bageze gute yego nuwo nguwo ntubizi se ko ari umunyamakuru nawe ari umu YouTuber ndamuzi YouTube channel yakoreraga yitwa Do Rwanda dope wati dope Rwanda iyo YouTube channel yagiye avuroginga yakira abantu batandukanye hari na interview imwe muzagoye nze vairo yakoreyeho ni interview witwa Skyto yaje kumuha amusupportinga na kamara kuri dope Rwanda yego ndetse umunsi umwe turi ararume ministry hari yuzi ko habera ibiganiro ndi kumwe n'uwo MC Liliose ndi kumwe na kapo nyine baramuzi twakoreraga ndetse ndi kumwe na Pastor Claude aribwo papa bitangaza yamubonye akiruka gahita ashweku yego nibwo twamenya amakuru yuko iyo YouTube channel MC Liliose yakoreraga nyirayo owner ari umunya Australia ndetse ari umudamu Omoro starari ubwo simvuza amazina yihangana. Yego. Ndetse uwo mudamu yari yaramaze guhemukirwa cyangwa atabanye neza n'uwitwa DC Crema kuko DC Crema vo kuri The Choice yirukanywe mvuge gutyo kuko abanyarwanda barabizi yaramaze kwitwara n'abavuye mvuto subyibuka. Urabyibuka hava ava kuri The Choice ku isibo ndabizi bavuga ngo yashwanye na Philippe yagiye muri ya DC Crema yagiye ajya gusaba akazi Badirama ndetse ni proti ya kabiri yagombaga kuba 3D TV narabisobanuye ko na Bakti yamutekerejeho kuri Big Town buriya yari yaracitse intege kongera kwikorera kuko YouTube channel yari yarazamutse igeze no kubasabwa 150,000 yari yarayigurishije n'umuntu yagurisha ashanga imyenda twihute This man of the match bihangane nabo se ntibarekura aha rero niho hagaragariye uyu mumama wo muri Australia wamuhaye ibikoresho abihande abiha DC Crema kamera n'ibikizo utwo tuntu tworoheje mashine yari asanzwe ayifite ari mu kazi ndetse ari byo bakoreshaga na Romeo Janvier aricyo kintu cyateranyije MC Liliose na DC Crema kuko DC Crema niwe wahaye akazi Liliose ariko akorera channel y'umu diaspora ndetse ibikoresho bimanagingwa na DC araprofita nawe akajya akora ibiganiro bye so kwidisponibiliza se yego nge naboneka nkore nawe ndagutegeka kugira igihe unshakiye ku kazi urekura ibyawe n'ibyanga byanga umutumirwa n'usanga yagiye nyine ubwo karaba kakunaniye nizamvune mora na Liliose arandiye ahamagara DC ati nyishyura reka baramuhojeje kandi DC si wabakozi babishyura neza umuntu utaramwishyuraga nuriya mu diaspora kuko ntiyashimaga akazi
kubera iki kagendaga biguru ntege turaho rero nibwo yatubwiraga gahinda ke ndetse icyo gihe twari kumwe na poso yongwe ariko adushyira ku ruhande aratubwira Pastor Claude aravuga ati uyu mumama ndamuzi ni inshuti yanjye ni umuntu mwiza reka ngo nimero ze wivuganire nawe directly uko byacaga kuri DC bavuganye ubwo ntegereje kumva ikintu cyo kubirikana na Pastor Claude yego afura y'irwanda banyira ngo ntambuke ure kuri imatatu agari bwishimo ariko nyine mba ntango siko numva ubivuga uba none se mbigenze guterega abani bagenze banje ntangira mbasuhuza ariko shimara ataragafata none se ubu ngubu ko yagafasha meze neza kandi ngo kugafata ni cooperation zigenda biguru ubwo nawe niko kagiye kugendekera naragafasha ubwo nawe nyine tuzaba tubibona yebe ni passion bro tuguteza iminsi ngo mama ubibona nta dukayitwe tuba dufite ku ruhande tuba twariteguye Disikrema na harero MC Liliose yare kuri imiceri kuri uyu mu diaspora uba mu gihugu cya Australia w'umumama ndetse itabona ko Disikrema tamubaniye aba arabidurumbagatanyije ndetse aza kwibaza ahantu yakwe nimero ngo mugereho Pastor Claude agaruka mu mwandiko aha rero niho byaje kurangira bavuze ati we MC Liliose kumbwira utugambo kiteraba yawusirukanye we Disikrema ibikoresho byanjye bimpereze bihuza nuko na DC yamaze kwitereka ahitagura ibye tuwacane wazima yego ahariho namenyero mewo ngo Romeo ngo niwe ngo wajyaga muhereza ibikoresho ngo amutegeka amasango ajya gukorera ngo umwana w'umukobwa yihiringa ubwo Liliose yarakubutse mu Bugande yaratamitse Odred ntimuri kumubona se ndamubashyirira kuri tambo neyiri muramubona twihute yego Ahanga Pastor Claude yaje guca ruhinga nyuma yuko byari bimunaniye akomeje kugenda aterana abantu amagambo akomeje kugenda ashinjwa n'aba YouTubers gufungisha abantu wamwakira mu kiganiro ugatangira kumushinja ibintu atangira gucudikana na Sarongo barerura bafatanya imishinga n'aba bracing aba hipinda na ba yongwe babinkoma amashyi buri Sarongo n'umukire nzagaruka muri operation ye ubutaka bo hektari nyinshi cyane hari Bugesera agiye gushingamo kubakamo ibitaro ndetse bikazabyakira abarwayi barara bahabwa traitement medicale ariko y'ibya gakondo bakamara ukwezi akaza kishyura fakture twikomereze aha niho Pastor Claude yabonye bimuyobeye aca ruhinga nyuma MC Liliose wateshejwe agaciro ahita avugana n'uyu mu diaspora bumvikana ko agiye kumuha channel akamukorera nuko nabandi bagenda bakorera abantu yego sibazwe se abaragiye se indes abaragiye barazwe eh barazwe singende se mbatanga aho mu cyo nyine ntibishima ariko nako se nanjye ko mba ngomba kurekura Pastor Claude abapanze igipindi ndetse asaba uyu mudamu ngo mbabarira iyi channel tuyishindurira izina niyitaba izina ryanjye yanze se kwitwa ngo Pastor Claude agatwikoke tuyishyire mu yandi mazina bayita ngo ngaho tanga idea ngo ikaze ubwo nyine na idea ubwo YouTube channel yakaza mutwe ikaze tubahaye ikaze abayishyizeho atangira gukora ndetse atangira guhisha ko ari umuntu akorera kuko hari ukuntu bigusuzuguza kuko yari amaze igihe yirata ngo yarongora umuganga yarongoye umugore w'umukire sinzi nimba uri kunyumva kugeza aho ndakumva hashize igihe ubwo nahereye mu myaka ibiri reka njye mu mwaka ushize cyangwa amezi umunani noneho uko byagenze ngo igihe bari umupfu ukanura akazi mu mezi umunani byagenze gute njye na Pastor Claude ndagira ngo mbumvishe mara ibi bintu ntago bizoro ariko Pastor kwagiye gushyingura uwitwa Pastor Theogene ndetse wumve za planka za Pastor Claude abaransabye ngo akeneye ko mfate moto byihutirwa nindangiza gufata moto mitenza musange hariya bagiye gusezera ngo akore interview ngo yakasa mutwe hariya ku rusengero yaragiye oya nayo naragiye ahandi sinshakwavuga nyine hari utuntu tutagenze fresh suri kubyumva se
people ni bageze kuri umva hano umva hano n'isi yacu ndetse na gahinda turi ku rurembo wo no mutaga wa DPR mu mujyi wa Kigali twaje guherekeza umuvandimwe Pastor Theogene na kababaro na magambo ya nyuma ndetse ntakundi twabigenza twihanganisha umuryango ariko tugirewe n'umugisha wo kubona umwe mu bakozi b'Imana bamaze gutera intambwe ikomeye ndetse tunamuferesta aho muri weekend yari afite ubukwe bwiza Pastor Claude reka tuguhe ikaze twumve ni irihe jambo nuwe murage nuruwe rwibutso Pastor Theogene nagusigiye ikaze kuri Gospel News. Aha ngaha rero ni ya magemu aba YouTube babamo aba bita barutwitsi uyu Pastor Claude aha ngaha naramugigije ndamusaba kuko yinjiranye na Dore Mbogo nawe nahise mu interview yinjirana n'umugore we ndamwinginga ndavuga ati mbabarira mbu wa mbere ukoresheje umugore wawe interview aranyangira ndamubwiye ati ni ukubera iki cya kintu yansubije ndumva nakivuga muri pate 2 ariko icyo nasobanuraga nuko uyu Pastor Claude yakomeje kwibrandinga nk'umuntu warongoye umukire ndetse ni YouTube channel ari y'umugore amushingiye ngo agiye kuva mu bintu byo kwirirwa mu ruzerero rwo kuma YouTube channel azenguruka ateranya abantu abatera ubwoba bamwe ngo abafungisha agira gute ninge mbivuze abwira abantu ngo akorana na leta uzi icyo kiniyo abayobozi bacu bacyumvise iyo bumva ngo kasukwirirwa yigamba ngo ngewe ngo ibintu nkora ngo natumwe na leta niyo yagutuma iko ni ngombwa ngo byigambe wowe ubwawe kwitirira inzu ni ngombwa ngo ajyahamagara umusivile papa bitangaza bavuge ngo mumba CDS cyakoze cyo kandi aho nyibyumva se ngiye natuza nakicara yarangiza akajya kwiyitirira YouTube channel y'uyu mumama n'ubugambanyi yakoreye musiriri yoze nanjye sinabireka ngomba kuza nkahita ndekurimiri kukarabizi ko ndi muri position yo gusobanura ibi byose. Uyu Pastor Claude runageretse hagati yiwe n'uwitwa DJ Brianne bafitanye ukuntu ngo harimo akantu k'akabazo uwitwa DJ Brianne ngo yaramwihaye kuri live Instagram ngo nakoraga akurikiye uyu nguyu kandi ngo abantu bose ntumvise ikibazo namubaje nyiri kuri Big Town ati iyi myanya wipangamo kuko nari nzi ko yamenesheje papa bitangaza ibyo ntagashya mbumbuye ariko se we ni umutagatifu nyuma y'abagore barenga batandatu yirukanze inyuma n'abandi batazwi noneho kongeraho ko n'ibintu agenda yigamba asebya abantu yarangiza akagambanira musiriri yoze turi kumwe ngo araza ngo yibrandinge ngo ikaze TV ngo niye amakuru mfite breaking news nyuma y'iri bara yakoze kuko urabizi ko uyu na poso yongwe aribo bantu bashinjije madamu Wanyana Asia bamushinja ngo ndi mwana ngo Pastor Claude ngo yasize abyaye babyemeza ndetse abantu bakishyura n'ibihumbi 50 umuntu ngo azavuga bari bo babyaranye yego nyuma y'urukundo rukomeye uyu mumama wo muri Australia yakundaga uyu inzahuke McKay Pastor Theogene ndetse uyu Claude akivanga muri ibi bintu byo kugenda bamusebya bamwandarika ndetse nawe akabamaze kwisebya kuri uru rwego yataka Pastor Mutesi kandi nawe ngo yari inshuti yakadasoka yande yuwo mumama ikaze bagiye guhita baryirukana honde baryirukana ho Pastor Claude bite bigaragara ko yari umukozi kuko yarengereye breaking news ngese simba mabwiye ahantu ubwo bwino bwose nagiye mbukurura agakereje ko mumukora anshakaga ahangasa babaririye bashima hose arashakaga niyo mpamvu nari mfite contact mvugana nabo ariko ndi kuri Big Town ndavuga ati mama yapi platform ziratandukanye tubi mfura na kundi Pastor Claude aba yijandukuye inkubiri y'ama YouTube yaratangiye kugenda mutesha agaciro none amakuru muzaniye ni mabi yihangane umunya Australia kisha baramusohoye aramubwiye ngo kitegura ibibazo bibiri bya nyuma tumanuka yego hanyuma ikibazo wenda nakubaza ngaho wowe ubona ari iyihe mpamvu ituma uwitwa Pastor Claude yarahisemo umujyo gusa naho agenda asebanya cyangwa se kugenda yibasira abantu none kugira nubwo agenda yitirira inzego ubona ari iyihe mpamvu yo kwitirira inzego nabanze hera yiyitirira uwo pasiteri cyangwa abwiyitirira heraho ibyo ntabyo nzi yego niba ari pasiteri ntabwo sinzi uwamwimitse biramureba yego subiza kuki wumva kubera iki yiyitirira inzego ubona ari iyihe mpamvu imutera impamvu ibimutera akita abapapa bitangaza akavuga ngo ni afande mu bara yego iyo bayita complexe d'inferiorité ntaba yihagije
ntaba yifitiye icyizere akeneye ibimushyigikira akeneye gukanga akeneye ko iby'abantu batinye kujya kuregana muri ribu wabikora agatinyuka akajya gutangira ikirego yongwe amaze amezi angahe abyisobanuraho umuryango we byagenze gute nyuma yaho nakoreye inkuru ntabwo nabibumbije serega mba ngira ngo tugendane ibyo mvuga byose hari impamvu mba mbivuga mubaze ikibazo hamwe nakoraga hakurya iriya mubaza ngo wakemera ko yongwa guha akazi abyisobanura ntabwo wumvise icyo kibazo narabibonaga ibyo ni kera yaje kujya yose ntiyamwimye akazi ntibateranye amagambo mpaka amufungishije ninde mutagatifu patitunge navuga ngo ndaza nanone izahimake imirya none se ntabwo yinjiye mu wa mutesi yego ntabwo se twabonye cyati ntabwo twumvise uko rusagara ngo yapfuye amwanga yaramwiyamye uyegera ku rwego noneho tumenye ngo icyo bapfaga bapfaga iki punanisha bapfaga ko tamuhaye ngasiga agatoki inkurukunye kore kuramo ibyo bintu bya punanisha ikibazo cyane nakimanukire mu cambose yego hanyuma ndakubaza wowe niba koko Pastor Claude azwiho kuregana yego wowe ntabwo bufite ubwo abasenge yasemba amenye ko ahanganye n'aba basabe nabo n'abakapasabe nari ku ruhande rwa Pastor Mutesi yego Pastor Mutesi buriya bwino iyo buca ku isimbi TV byari kuba neza yabuhaye nyine indi bodyguard ariko ntacyo uriya nawe ufite backup ubu abanyarwanda bahindukiye batangiye kugenda bamugarukira babona ukuri ukuri kwe Pastor Mutesi ukuri kwemeza ko Rusagara yamwemeraga ndetse breaking news aho yagaragayemo mu masaha make ashize nuko Pastor Mutesi yamaze kwandikwaho imitungo imwe mu yo bashakanye nyuma y'uko bamenyanye iyo Rusagara yashatse yose yanditse kuri Mutesi ngo muravuga iki ngo bari baripanze ngo bavuge ngo bamusebye ngo ntibazagire icyo bamo ndetse n'umwana umwe mu Rusagara yari yarabyaye ubari kubana na Pastor Mutesi mu nzu birerekana iki birerekana ko famiye mwizeye yamwakiriye bazi ibyo barimo ngo muri kugenda muvuga ariko uyu Mutesi nawe impamvu yajyaga ngo kuba sekreteri nkaho yabaye pasiteri ngo agume mu rusengero rw'Imana impamvu bamuproposaga iby'amaroji hari aho bihera baburetse hari aho bihera nawe si umutagatifu nawe ataye abagabo benshi noneho yigira ngo nawe ngo yabaye ngo umupfakazi nta mugabo ngo n'umwe ngo umaze gupfa usibye nde Rusagara aho none arekuriye iki iby'umupadiri nimba mutagatifuza ikibazo cya nyuma wamfura yego hari ahantu wigeze kuvuga yuko Pastor Mutesi ategeze urusengero ariko bivugwa ko yari afite urusengero hariya mu Nyakabanda ibyo bintu Nyakabanda uri afite ubuwe bubasha ntabwo byumvise ngo akiri nzahuke si urusengero yari aragejwe nyuma yuko Pastor waho agiye gufungura ishami mu Bugande nabyo mbivuge Pastor Sese najyaga gukavari abanyarwanda badukurikiranye bashobora kumva neza bakumva muri interview ya Pastor Claude arantu mvuze cano nakoreraga ifitani ihuriye n'ibyo bose simbazi aba barugage aba ehe nzabarekura nge niteguye imyaka igera mu icumi nitegurira uru ruganda sindi umukada wamfura we umukada wariteretse ibintu birakorerwa wariteretse soze ikiganiro tubiza wariteretse na abanyarwanda baneretse abami kizere barankunda na bose sha mushimira kandi urakoze mu cambuzi mani barinde bini ibiganiro tuba tugarutsemo kugira ngo natwe tubereke ko nyine ibari ibintu tuzi twaciyemo ndetse tuvuga abantu twabanye nabo burya biraryoha ho kuvuga umuntu utazi sometime ukaba wanavuga amakuru atariyo turabashimiye mukomeze mudushyigikire iyo muje muri comment turabikunda iyo muri kuza munagamo fire emoji mwiyandikira gusa rekura mani barinde astaravista ciao ciao.